Ngeleke ondoka. Ngeleke toweka. Haleluya. Yaka. Japasi no mambo ya sasa. Inga ba drama baba. Wako kosa. Da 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 da. Imani Wakokola sikidara na ahadi zote za Mungu zinasimama kweli, na towatea Mwokozi kwa damu yake Yesu. Yepasi mambo ya sasa Baba Mungu Baba, tuko hapa ututakase, tupatie nguvu tuweze salama kama mchana ya leo pamoja nasi. Asante data we. Mungu aliaje kweli. Yeme dufashe uyu mwanya wo gushima Imana, ntitworeka gushima Imana. Ntitworeka gushima Imana ko bwa Uvira yafashwe. Ni ukuri dufite amashimwe yuzuye imitima kuko Imana yerekanye imbaraga zayo, ikaduha kubona intsinzi y'uyu munsi. Kandi iyi ntsinzi twari twarasenze tuyisaba. Icyo Imana ikoze kirenze ibitekerezo byacu cyangwa izo dutekereza. Iyo ikinguye amarembo y'umugisha, nta muntu n'umwe wo ku isi ubasha kuyakinga. Igitumye tuvuga ano majambo uyu munsi ni ukugira ngo dushime Imana idahinduka yashoboje bariya basore intare za Sarambwe na MRDP gutsinda no gusubizwa. Ibikorwa by'Imana birakomeye, nibyo bituma duhimbaza izina ryayo, tukayizirikana mu byo dukora byose. Ni ukuri gushimira Imana ni ikintu cy'ingenzi. Nta wari uzi ko rino cumu rizatwunamukaho, kuko Imana ibikoze mbifata nk'aho Imana ikoze ibirenze ibyo twatekerezaga. Uyu munsi niyo mpamvu tuvuga ngo Imana niyo dukesha iyi ntsinzi. Hari umuhanga umwe wavuze mu bandika ibitabo, aravuga ngo Imana niyo ikiza, ngo niyo irwana n'intambara. Rero gufatwa kwa Uvira ni ikimenyetso cy'uko imbaraga z'Imana zidakendera cyangwa ngo zishireho, kuko izo yasezeranyije byose izabisohoza mu gihe cyabyo. Niyo mpamvu tutoreka kuvuga ishimwe ry'Imana cyangwa kuzamura icubahiro c'Imana c'ibihe byose. Imana ni Imana idahinduka, ishoboye byose kandi dusubiza mu buryo bw'ibitangaza. Abantu bose aho muri muzamura amashimwe kuko Imana ikoze igikorwa gikomeye. Ntitwari gushobora kubikora, ariko mutekereze ngo uyu munsi ko turavuga ngo Uvira tombe. Ni ukuri izina ry'Imana rihabwa icubahiro, abarwanashaka bose aho bari mwishime kuko hari icyo Imana ikoze ku buzima bwacu. Mugire ibihe byiza, muserebure intsinzi. Icyo nezeza nuko n'imfosho twohurira ibuvira n'isazi biri mu mitingi mu gitondo harya kwa mwami kwibarabara. Umusaruro ukabona ni wowe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Ariko umuntu wamaze kwakira imbaraga za Mwuka Wera azabona n'abandi, abandi nabo bakabona barakwiriye. Hakika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukabona ko n'abandi bari muri stade nawe kugirirwa neza, nawe wogirirwa neza n'Imana, ayo mafaranga nawe wayabona aheza, nawe wohaje, kandi akabona ko nawe habakwiriye kubera ko ayobowe n'imbaraga za Mwuka Wera. Amen. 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 Yohana yagiraga imico mibi cyane, yaragira imico myiza, kandi ngo yakundaga kurakara, akarakara bavuga akabarakara. Abantu batayoborwa na Mwuka Wera ni igitangaza. Biragoye umuyobozi kuyobora abantu batagira Mwuka Wera. Niba ibibazo bihari ubu nyine mu matorero, ibibazo bihari mu muryango, indowa ziri mu kuba. Mariage, ibintu bigakomera, imodokari mu mujyi, abantu bakazabona aho baca. Ariko abantu batari mu Mwuka Wera, abapasiteri baragowe, za Bibiliya bakazibaheza, bwacya za divorce. Mwuka Wera ubu ngubu ntababarirwa, ntababarirwa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Uko niko twari tumeze kera, kera tutaraza, tutaraba abana b'Imana. Uko niko twari tumeze, iyo niyo yari imico yacu. Ariko kubera ko twemeye, twaje muri Yesu, ubu duhagazemo, tugomba kwemera ubuyobozi bwa Mwuka Wera. Bwana Yesu asifiwe! Amen. Bwana Yesu asifiwe! Amen. Haleluya! Hallelujah. Izi nyigisho rero z'iki gitabo cya Yohana zigabuyemo gatatu. Inyigisho ya mbere, guhera ku isura ya mbere ukagera ku isura ya 12 ni verset ya 50, haravuga aho Yesu yagiye yigisha muri rusange, yigisha abantu muri rusange, aho yakijije abarwayi, aho yahumuye impumyi, aho yateye intambwe hejuru y'amazi. Amen. Amen. Haleluya! Hallelujah. Zikagereranywa kandi n'igice cya mbere cy'ihema, aho ihema ryagiraga ibice bitatu. Igice cya mbere cyo mu rugo, aho umuntu wese yari yemerewe kuja, wese akinjira. Bwana Yesu asifiwe! Aho umuntu yari yemerewe kuja, akagenda agasanga umutambyi Aroni, akamubwira ibyo ashaka, akazana igitambo cy'ibyaha kugira ngo ibyaha bye bibabarirwe cyangwa se bitwikire, cyangwa se akazana igitambo cy'ishimwe kuko bari amahoro. Nuko amen, amen. Ariko kuri none twese uko bimeze, dufite umutambyi mukuru. Bwana Yesu asifiwe! Ufite umutambyi mukuru uruta Aroni, kandi buri wese yemerewe kwinjira, akagenda agasaba icyo Imana ishaka, Imana ikamukorera icyo ashaka. Amen. Amen. Uwo mutambyi mukuru turamufite. Uwo byibuza wenyine, ibintu byarakomeye. Ubu nyine uri mu kugenda, ikibazo cyamara kukuzaho, ejo bundi narakikize jewe, ndatekereza, ndavuga ati: "Nguku yoba nta kuntu namenye, nta kuntu nzi, nongeye kwiyambaza abantu, ndetse ngo n'ayo mafaranga menshi bakayatanga." Wa bamara kubatanga, bashobora bakazakubwira mugenzi wawe, bakazakubwira ngo: "Dore nguyu, dore uwakubwiriye gutya ni uyu nguyu, nguyu, uyu ni kabutindi, uyu ni igitangaza." Abanyamuka, umunyamuka bivuga gutya, bivuga ayo magambo, umunyamuka akagutandukanya n'umuturanyi, akavuga ngo: "Uyu niwe wakurogeye, uyu niwe wakubwiriye gutya, ibi byose byabaye ngo ni nyanaka." Kandi ngo ni abanyamwuka babivuga. Abanyamwuka ntibaza babona akanwa ko kuvuga aya magambo, nta mwanya babihaye. Haleluya! Nta mwanya babifitiye, nta gaciro banabihaye. Haleluya! Hallelujah. Ikibazo cyaba, haba mu bibazo bimeze gute, haleluya!